So guys, mumeze mute? Uyu munsi noneho harashya. Nk'uko mubimenyereye rero ni wa muhungu wanyu Samukazo, mbasaba kunshyigikira mukanda subscribe kuko ibintu mbazaniye ubu ngubu bwo ni ibintu byiza cyane bitwika. Ibaze kugura megabyte zawe, gukoresha telefone yawe ku ma network connection, wibaze data uba washyizeho. Ni igihombo ariko njyewe uyu munsi nabazaniye application yitwa muraje muyibone. Ubu rero tudatinze uyu munsi nabazaniye website iguhembera gukoresha data zawe. Website irizewe, irakora kandi ntimuhangayike, nzajya mbagezaho ibintu bizima njyewe gusa. Tudatinze rero jya muri search yawe aho usacingira, mumbabarire wandikemo Traf monetizer, biraza byanditse gutya muri kubibona hano. Noneho urajyaho wemeze, utegereze connection, hanyuma rero application iraza imeze gutya. Urakora sign up kuko njyewe nayikoze, ariko wowe utarayikora urakora sign up. Urabona njyewe nkoze mu kanya gato cyane, megabyte 2 maze gukoresha bampaye ibingibi ubona $0.0002. Aya ni amafaranga menshi ku munsi. Ushobora gushiduka mu minsi 2 wujuje $10, kuko ikiriho cyiza iyo winjiye bwa mbere baguha $5. Icyo ukora rero ni iki, mubonye hariya hanze handitse sign up, urahemeza. Musanzwe mukora ama sign up kuri website zitandukanye, babahereze mushyiremo email, username, mwinjire, hanyuma weho barahita baguhereza iyi ngiyi bita your application token. Urayikopiya, murabizi gukopiya, urakanda hano kuri utu tuzu 2, urabona yabaye copy, uhita ukupa telefone yawe uze hano. Uraza muri Play Store, ujyeho usacinge, urategereza usacinge app yitwa Traffic Monetizer. Urabona njye nari nyifitemo, urayijyaho urayibona, uyidownloadinge. Urabona njyewe nayidownloadinze, wowe urakanda install, nurangiza ukande open. Ntago baraguha nk'ibi wowe, baraguha ibindi. Urahita baguha ahantu handitse ngo put your token, ngo shyiramo token yawe. Token yawe urayizi, wayikopiye, urahita uyishyiramo, ukande gukomeza, barahita baguha iyi tableau. Nta kindi rero bigusaba, bikore. Ndabaha link muri description, hanyuma mukoreshe application. Ndabasabye mwinjire, birakora kandi birizewe. Tuzasubira, bye bye.